ese kuki abantu dutegereza kwa Kristo dukeneye gusobanukirwa na Kristo gukiranuka kwacu? Dukeneye kumusobanukirwa kubera yuko iyo tudasobanukiwe uburyo Kristo ari ugukiranuka kwacu, byanga bikunze ubu Kristo bwacu buzamo ibibazo, tugasangira kwishakira izindi nzira zo kwishakiramo agakiza zihabanye n'inzira Imana yaduteguriye zo kubonamo agakiza. Kandi izo nzira twa dushaka kugerageza twe nk'abana b'abantu, izo nzira nta munezero ziduha, nta n'amahoro y'umutima ziduha. Ari mpamvu dukeneye gusobanukirwa n'iyi mirongo cyane, kuko ni urufunguzo rw'ubutumwa bwiza no gusobanukirwa icyo Imana idutegerejeho. Abaroma igice cya 5 ni agasongero k'ubutumwa buboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma. Ubundi hari umusesenguzi umwe mu bya Bibiliya werekanye yuko urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ni ubutumwa bwiza ngo busobanutse kuruta ubundi bwose. Ni ubutumwa bwiza burema ihumure, ni ubutumwa bwiza buzana ibyiringiro. Bityo rero gusobanukirwa n'Abaroma igice cya 5 ni ipfundo nge namwe nk'abakristo, by'umwihariko twe abariho mu gihe cyo kwitegura kwa Kristo, dukeneye gusobanukirwa mu buryo budasanzwe. Niryo pfundo dukeneye kumva kuruta ibindi byose. Iyo iki gice cy'Abaroma igice cya 5 cyumvikanye neza, ubutumwa bwiza bwumvikana nta nkomyi. Ibi ni ibintu dukeneye gusobanukirwa kandi tukumva nge namwe. Ikindi kandi uyu mugabane nanone kandi w'Abaroma igice cya 5 ni umugabane ugoye kumva no kumvikana. Ndetse muranibuka yuko hari ahantu hamwe Petero yigeze yagira commentaire aravuga ati inzandiko za Pawulo ziragoye kumvikana, ati niho hamwe na bamwe bagenda bazisobanura uko bitari, bigatuma bamwe bashobora kwizanira kurimbuka kubwo gusesengura izi nzandiko nabi. Kubw'ibyo rero Abaroma igice cya 5 umurongo wa 12 kugeza 21 nubwo hagoranye gusobanuka, hafite ubutumwa bukomeye dukeneye kurushaho kumva kandi tugasobanukirwa. Dukwiriye gukirana n'Abaroma igice cya 5 umurongo wa 12 kugeza 21 nk'uko Yakobo mu ijoro i Penueli yakiranye na marayika kugeza igihe aherewe umugisha, uwari Yakobo agahinduka akitwa Isiraheli, uwari umuriganya agahinduka uhesha umugisha abandi. Nicyo gituma natwe dukeneye gukirana n'uru rwandiko rw'Abaroma igice cya 5 tukahumva tukasobanukirwa kugeza ubwo mu by'ukuri hasobanutse cyane. Duhere ku murongo wa 11 haravuga ngo ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira Imana kubw'umwami wacu Yesu Kristo ukiduhesha kuzura nayo na bugingo n'ubu. Umva iryo jambo ariko ni ukuvuga ngo ubundi iyo umunyabyaha amaze gusobanukirwa icyo Imana yamukoreye muri Kristo Yesu, iyo amaze kumenya uburyo Imana yiyunze nawe, uyu munyabyaha ntabwo Imana ari urugendo Imana ibimuhaye ngo noneho nkweretse inzira genda wirwanire, oya, ahubwo Imana ibikweretse neza yuko agakiza kawe kuva ku ntango kugeza ku ndunduro ni Imana ubwayo, niyo gisubizo, niyo byiringiro, niyo mahoro. Bivuze ngo no mu buzima bwa Kristo no mu biro bya Kristo tuba dukeneye iteka ryose kuzirikana ko muri ubwo buzima Kristo kandi Kristo gusa niwe tubasha gukomeza kungwa n'Imana, niwe ukomeza kuduhuza n'Imana na bugingo n'aya masaha. Reka no dutangire rero ya mirongo twamaze kubona. Duhere ku murongo wa 12 haravuga ngo kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha. Tega amatwi wumve aya magambo, nk'uko bimeze bityo. Tuzirikane yuko twari tumaze kubona umurongo wa 11 w'Abaroma igice cya 5, kandi mu gice cya 5 twibuke ko gitangirana n'umurongo wa mbere utubwira ngo iyo umuntu amaze kumenya ko yatsindishirijwe na Kristo agira ngo amwunge n'Imana, uyu muntu ngo agirana amahoro n'Imana. Yamara kugirana amahoro n'Imana, noneho Pawulo ahita yerekana neza yuko ayo mahoro n'izo mbaraga nibyo bituma hakurikiraho urugamba rw'imihoro ya Gikristo. Urabona yuko Abaroma guhera mu gice cya 5 umurongo wa 5 hatwereka neza yuko hari agakiza Imana yaduhaye yiyunga natwe muri Kristo Yesu. Ariko noneho hirya y'ibyo hari urugamba, hari ibigeragezo, hari intambara turwana nazo. Izo ntambara turwana nazo rero, izo ntambara noneho tuzirikana yuko ya mahoro dufitanye na Kristo ari yadutera gushikama mu Mana, ari yatuma turushaho kugira bya byiringiro bizima. Tukongera tugasobanukirwa neza yuko ngo iyo Mana yiyunze natwe ikaduha agakiza, ikaduha ubugingo buzima. Iyo Mana ni nayo ituma twongera noneho niyo Mana yadukunze tukiri abanyabyaha, tukiri abanyantege nke, tukiri abanzi b'Imana. Iyo Mana rero niyo ituma twongera. None Pawulo arandika aravuga ati rero niba iyo Mana ikiduhesha kuzura nayo na bugingo binyuze muri Kristo Yesu, none akerekana yuko noneho amahirwe yacu n'amateka yacu abarizwa mu bantu babiri. Abo bantu babiri ni bantu tugendana.
kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe urupfu rukazanwa n'ibyaha niko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha amategeko ataratangwa icyaha cyahozeho mu isi ariko ntawe kibarwaho amategeko adahari icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga uwajyaga kuza niki arimo kwerekana ahangaha arimo arerekana ko nyuma y'uko isezerano ry'agakiza turihawe akongera akatwereka neza yuko nubwo amategeko ku musozi wa Sinayi yari ataratangwa ariko bigaragara neza yuko icyaha kubw'umutima uhana wa mutima tugira muri twebwe kuko umutima uhana ni umutima watumaga Kayini amaze kwica Abeli nubwo nta tegeko ryari rihari ryanditse ngo ntukice ariko mu mutima we ryari rihari ryamubuza gukora amahano ya bivuze ngo abakurambere bose babayeho mbere y'umusozi wa Sinayi amategeko wari umurimo yari yanditswe mu mitima yabo ku buryo kugorama no gukora icyaha byabaga ari ibintu bisobanukiwe urundi rugero basobanukiwe urundi rugero nibuke Yosefu igihe muka Potifaro yamurarikira kugira ngo baryamane Yosefu yaravuga ati nahangarante gucumura ku Mana data no gucumura kuri data we bivuze ngo Yosefu yari azi neza ko kuryamana na muka Potifaro ari icyaha bona nubwo nta tegeko yari azi ryanditswe mu byanditswe rigaragara amaso rivuga ngo ntugasambane ariko yari azi neza ko ari icyaha kuryamana n'umugore utari uwawe bivuze ngo rero kuva icyo gihe cyose ibyo bintu byari bisobanutse nicyo iyi mirongo irimo kutubwira reka dukomeze noneho Pawulo rero atangira avuga kugwa kwacu muri Adamu iyi mirongo tumaze kubona iratwereka yuko twebwe akaga kacu n'ingorane zacu twagwiriye muri Adamu niho twahuriye n'ibyaha imibereho yacu yose rero no kurimbuka kwacu nta handi byabereye muri Adamu none akatubaza ikibazo twakwibaza ni ese ibi bya bifitanye n'iyesano mu kwiyunga kwacu mbese niba tubona yuko twagwiriye muri Adamu bwa bwiyunge twabonye mu Baroma 5:11 bihurira he n'igicumuro cya Adamu reka dukomeze turebe noneho ku murongo wa 14 hatubwira ko Adamu yasuraga uwajyaga kuzaza urona rero ahangaha niho noneho twinjiramo neza ibya Adamu nge namwe tubyinjiramo kubera ko Adamu ni igishushanyo ni ipica isura uwajyaga kuzaza yasuraga cyangwa se ni ishusho ni igishushanyo cyangwa se Adamu na Kristo bafite aho bahurira ariko se ni gute Adamu yaba ishusho ya Kristo reka noneho dukomeze ku murongo wa 15 n'umurongo wa 18 haravuga ngo ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo gicumuro kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateje abantu benshi urupfu niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo byarushijeho gusaga kuri benshi iherezo ry'ubwo buntu ntirigira isano n'iry'icyaha cy'uwo muntu umwe kuko iherezo ry'icyo cyaha ryari iryo gucirwaho iteka nawe iherezo ry'iyo mpano y'ubuntu yatanzwe ibicumuro byinshi ni ugutsindishirizwa amagambo meza cyane kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ko urupfu rwimikwa n'umwe ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'impano yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo rero aya magambo n'amagambo meza cyane aratwereka neza yuko twarimbukiye muri Adamu ariko noneho muri Kristo Yesu Imana yongera kwiyunga natwe reka turebe noneho aho Adamu na Kristo batandukanye ikintu cyambaye tumaze kubona Adamu ni isoko y'ingorane yacu y'icyaha nubaho kugira ngo icyaha cyinjire mu isi kugira ngo icyaha cyinjire mu nyoko muntu iki cyaha cyinjiriye muri Adamu noneho kandi kubw'icyaha cye icyo cyaha nyine cya Adamu twese abantu duhagaze duciriweho iteka imbere y'amategeko y'Imana kubera iyihe mpamvu ni ukuvuga ngo ndabisona ngeze imbere gato cyane Kristo ni isoko y'agakiza kacu kandi muri Kristo nanone duhagaze dutsindishirizwa mbese ibi ngibi turabyumva dute noneho ni gute Pawulo yavuga ko Adamu asura Kristo kandi tubona ko ibyo Adamu yakoze n'ibyo Kristo yakoze ari ibintu bibiri bihabanye urabona yuko Adamu arerekana ko ni isoko y'ingorane yacu y'icyaha kandi ko muri we duhagaze duciriweho iteka noneho ku yindi side tukabona ko Kristo ni isoko y'agakiza kacu kandi muri Kristo duhagaze dutsindishijwe none aba bantu bahuzwa bate bahurira hehe kandi bigaragara ko n'ibikorwa bakoze ubwabyo bigenje bitandukanye
reka tubirebe aho bahuriye rero nuko icyo Adamu yakoze cyageze ku nyoko muntu yose. Tuzirikane iki, nta mwana n'umwe Adamu yigeze abyarira mu ngobyi ya Edeni, ahubwo umwana wa mbere wa Adamu yavutse Adamu yaramaze kwirukanwa muri Edeni. Ni ukuvuga ngo twese twavukiye hanze y'urugo, twavukiye hanze y'urugo rwa Edeni. Adamu amaze kwirukanwa mu ngobyi ya Edeni nibwo umwana wa mbere we yavutse. Bivuze ngo uretse Adamu na Eva nibo bonyine bazi uburyohe bwa paradiso, nibo bazi uburyohe bwa Edeni. Abandi twese aho tuva tukagera twavukiye hanze y'urugo rwa Edeni ku buryo nta wuzi cyane, nta wuzi uburyohe, nta wuzi ubwiza bwa Edeni. Twese twavukiye hanze ya Edeni, turi abanyabyaha baciye Uwiteka. Bivuze ngo ibi kugira ngo tubyumve neza, haramutse habayeho ikusanya bikaba ngombwa yuko buri muntu wese asubira mu nda ya mama wamubyaye, ya mama we wamubyaye, twazisanga twese twahuriye kwa Eva kuko twese inkomoko yacu naho ngaho. Icyo Adamu rero yakoze cyageze ku nyoko muntu yose, kandi bityo Adamu ni ishusho ya Kristo muri ubu buryo. Mu buye buryo rero nuko icyo Kristo nawe yakoze cyageze ku nyoko muntu yose. Bigaragazwa neza n'umurongo wa 15 hatubwira ngo ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ko abantu bose barimbuka, ni nako igikorwa cy'umwe cyakoze cyo gutsindishiriza abanyabyaha cyatumye bose batsindishirizwa bagahabwa iki? Bagahabwa ubugingo. Urabona ko Bibiliya irabyerekana neza, ariko kandi Bibiliya ikatwerekana neza yuko ikibazo gikomeye cyane dufite muri iyi si ya none, abantu bakunda kwibaza ikibazo bati none se kuki ibikorwa ibyo Adamu yakoze tubyibonaho n'amaso yacu bikagaragara, ni gute ibya Kristo yakoze tutabyibonaho ngo bitugaragarireho? Aha naho tuzasesengura neza tuhumve, ntuzacike muri iki cyumweru cyose. Aha Pawulo aravuga ingorane yacu muri Adamu ku murongo wa 12. Nuko rero nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze iki? Ibyaha. Tumve neza aya magambo. None ikibazo twakwibaza, hari ingingo 3 ziri muri uyu murongo dukeneye kumva. Icya mbere, icyaha cyinjiye mu isi binyuze mu muntu umwe, kandi uwo muntu umwe niwe Adamu. Icya kabiri, iki cyaha kimaze kuza mu isi cyazaniye abantu bose urupfu, cyazaniye umuntu urupfu. Nkuko mwitangije icya kabiri umurongo wa 16 na 17 bavuga ngo umunsi wakiriyeho no gupfa uzahindute uzaba. Uyu murongo cyane cyane tuzasesengura neza mu giciro yacu biri imbere, wo mwitangije icya kabiri umurongo wa 13 na 17. Uru rupfu rwageze ku bantu bose. None ikibazo dusigaye kwibaza ni iki ngiki, mbese ko Bibiliya itubwiye neza yuko icyaha cyinjiye mu isi binyuze mu muntu umwe, icyo cyaha cyarangiza kikazanira umuntu urupfu, kandi urupfu rukagera ku bantu bose. None ntubaze unkurikiye muri uyu mwanya, urupfu rwageze ku bantu bose rwabagezeho kubera ko bakoze icyaha mu buhe buryo? Twibaze ikibazo. Iyo dukurikije amagambo avuga ngo bose barapfa kuko bakoze icyaha, none ikibazo nakubaza ni mbese Adamu yaba yarabaye urugero rwacu rwo gucumura ku buryo dukora ibyaha nkawe, cyangwa ahubwo twakoreye icyaha muri we? Mbese abantu bose bapfa kubera ko bakoreye icyaha muri Adamu, cyangwa bapfa kubera ko bakoze icyaha nka Adamu? Twibaze ikibazo ahangaha, mbese abantu nuko bakoze icyaha nka Adamu, cyangwa bapfa kubera ko bakoreye icyaha muri Adamu? Igisubizo cyawe urumva cyabikiye muri uyu mwanya ndamutse nkubajije. Mbese wenda ushobora no kugira uburyo ki wansubiza cyangwa ugatekereza niba Bibiliya igaragaje neza ko icyaha cyinjiye mu isi binyuze mu muntu umwe, kandi binyuze muri uwo muntu umwe urupfu ruraza, kandi urupfu rurangije rugera ku bantu bose. Ikibazo twakwibaza, mbese urupfu rutwara abantu bose kubera ko bakoze icyaha nka Adamu, cyangwa nuko bakoreye icyaha muri Adamu? Reka twumve icyo Bibiliya itubwira. Uramutse usubije yuko dupfa kubera ko twakoze icyaha nka Adamu, akaba yaratubera urugero rwo gucumura, ikibazo wahita ugongana nacyo ni iki ngiki. Wakwibaza, kuki impinja zipfa? Kuki impinja zipfa? Mbese zipfa kuko zakoze icyaha nka Adamu, cyangwa zipfa kubera original sin problem, icyaha cy'inkomoko dukomora kuri Adamu? Icya kabiri nakubwiye, uburyo kugira ngo twumve neza uburyo inshinga zakoreshejwe muri iri somo, byerekana ko ni inshinga zitondaguwe mu gihe cyatambutse, le passé. Ni ukuvuga ngo izi nshinga zikoreshwa muri iyi mirongo ntabwo byerekana ko ari ikintu kiri continuous cyangwa se igikorwa gikomeza, ahubwo ni igikorwa cyabaye kiba kirarangiye. Ikindi, Abaroma igice cya 5 umurongo wa 13 na 14 hakadusengura neza. Reka twasume wumva umurongo wa 13 na 14. Amategeko ataratangwa icyaha cyahoze mu isi,
ariko ntawe kibarwaho amategeko adahari. Icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose, urupfu rwahatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga uwajyaga kuza. Mbese muracyamuri kimwe muranyumva? Okay, dukomeze noneho ingingo ya kane tugeze, urabona ko namaze kwereka yuko iyo hari ingingo eshanu zitwereka neza ko twakoreye icyaha muri Adamu, urupfu rudutwara atari uko twakoze icyaha nka Adamu, ahubwo kubera ko twakoreye icyaha muri Adamu. Kuko impinja zirapfa. Icya kabiri ni uburyo zino nshinga zakoreshwe muri iyi mirongo zitondaguwemo. Icya gatatu twari tumaze kubona ni umurongo wa 13 na 14 utwereka yuko icyaha amateka ataranatangwa icyaha cyahoze mu isi, kandi urupfu rwatwaraga abantu bose nubwo babaga ndetse batakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu yakoze. Bigaragara neza yuko icyo cyaha mbese buri wese avuka ari uko ameze. Noneho mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 15-18 hakavuga ngo, hakatwereka ko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihura n'icyo gicumuro. Noneho batangiye kwerekana, Pawulo abisubiramo yerekana ko icyo cyaha cyageze ku bantu bose, kirabarimbuza, kibazanira akaga, kibazanira ingorane. Ariko none ibyo Kristo nawe yakoze bifite izindi impact runaka cyatugejejeho. Icya gatanu, niba rero dutsimbaraye, niba wowe unkurikiye bahari mu myumvire yawe wumva yuko dushobora kuba dupfa cyangwa se ducirwaho iteka kuko twacumuye nka Adamu, ubwo binavuze neza ko munkurikire neza, untege amatwi neza, ubwo binavuze neza yuko tuzakizwa kuko twumviye nka Yesu. Urabyumva? Niba bigaragara ko twakoze icyaha nka Adamu, akaba ariyo mpamvu dupfa, akaba ariyo mpamvu turimbuka, ubwo binasobanuye neza yuko tuzanakira, tuzanabona agakiza binyuze mu kumvira nk'uko Yesu yagenje yumviye, nk'uko Abaroma igice cya 10:12 habitubwiye. Nyamara dusewe neza ahangaha tugendane. Nyamara hari ukuri fatizo Bibiliya itubwira. Uko kuri nuko Imana yaremye abantu bose muri Adamu. Inyoko muntu yose yaremewe muri Adamu, nta handi hantu inyoko muntu yaremewe. Kubw'ibyo rero itangira igice cya 2 umurongo wa 7 bavuga ngo, Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Iri jambo riratwereka neza yuko Adamu na Eva bamaze kuremwa, Imana yabahaye uburenganzira bwo kubyara, bakororoka, bakagwiza iyi si yose. Bivuze ngo iyo Adamu na Eva bahagarara mu kumvira Imana, abari kujya babasohokamo uko babyaye, bari kubyara abantu bafite ishusho y'Imana, bari kubyara abantu bafite ubumana muri bo. Ariko kuko umuntu wa mbere yavutse, Adamu na Eva bamaze gukora icyaha, niyo mpamvu abagiye tubasohokamo twese twagiye tubasohokanamo kamere y'icyaha, twari tubasohokanamo ubushitani. Ibyakozwe muri 12:23 bavuga ngo, kandi yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe ibakwiza mu isi yose. Niyo yashyizeho ibihe by'imyaka ko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye. Urabona neza yuko ijambo ry'Imana riragaragaza neza kandi yaduhishurira neza yuko twebwe twese inyoko muntu twaremewe mu muntu umwe, kandi uwo muntu umwe nta wundi ni Adamu. Dukomeze. Bityo rero Satani noneho ajye kurimbura inyoko muntu, yarimbuye inyoko muntu yose yarimburiye muri Adamu, kuko Adamu nta mwana n'umwe yari yakabyaye. Nicyo cyatumye umuntu wa mbere wavutse kuri Adamu ariwe Kayini yavukanye ubugome, kuko batangiye kongera kwigishwa, batangiye gusobanurirwa iby'amateka yo gucungurwa kwabo. Abera yumva neza, ariko Kayini ntiyayumva neza. Uko niko byagenze. Abaroma igice cya 5:12-18 na amagambo asobanutse adusobanura icyo Imana ishaka ko twumva. Noneho mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorino igice cya 15 umurongo wa 21 na 22 hakavuga ngo, kuko ubwo urupfu rwazanywe n'umuntu, niko no kuzuka ko bapfuye kwazanywe n'umuntu. Nk'uko bose bokojwe gupfa na Adamu, niko bose bazahindurwa bazima nande na Kristo. Haleluya. Ibi ni ibyinyo bizima. Niyo gituma uwo bita Maurice Vande mu ngingo 95 zo gutsindisha n'uko kwizera, hari aho yavuze ati, ntabwo abantu bazarimbuka babitewe n'uko ari abanyabyaha, oya, ahubwo abantu bazarimburwa nuko ikibakiza kuba abanyabyaha cyatanzwe, cyamara gutangwa bo bakagundira ubunyacyaha aho kwemera kwakira impano y'agakiza Imana yabahaye. Kubw'ibyo rero dukera ku cyuma tukanagisobanukirwa neza. Imana
yacunguriye abantu bose muri Kristo. Iri ni ijambo ryiza cyane. Imana rero, reka mbigeranye muri ubu buryo rero. Imana nayo imaze kubona ko ihombye abana bayo, Imana imaze kubona ko itakaje ubwoko bwayo, Imana icyo yakoze ni iki? Nuko Imana yasubiye ku murimo wo kongera kurema. Reka mbigeranye n'ubu ngubu. Reka dusuppose ko uri umuntu uvuye kurangura, wenda tuvuye kurangura nk'umufuka w'ibirayi, ariko wenda ukaba waranguye wabiranguriye mu mufuka ushaje. Noneho ukaba wenda witwaye nko ku igare n'urugero hanze. Warangiza wa mufuka ubitwayemo ugashwanyuka bigasanda. Byaba ari iby'ubupfu gufata wa mufuka ukawudodadoda ugasha gusuma bya birayi, kuko n'ubundi bizatera kabiri bizongera bisandare. Ahubwo iby'ubwenge ni uko wafata umufuka mushyashya ukagenda utoragura buri kirayo cyatakaye ukaza ukagisubiza muri wa mufuka mushyashya bamaze kugura. Uko niko Imana yabigenje rero. Imana imaze kubona ko abana bayo bamaze gusandarira muri Adamu, Imana imaze kubona yuko ubugingo bw'abana bayo buzimiriye muri Adamu, ni iki Imana yakoze? Imana yongeye gutegura undi Adamu wa kabiri, ari we Yesu Kristo. Kandi binyuze muri Yesu Kristo, Imana irongera igenda itoragura buri muntu wese aho yasandariye, maze Imana irongera iraza idusubiza muri Kristo. Muri ubwo buryo Imana iducungurira muri Kristo Yesu. Bityo urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo mu gice cya 4:9 n'uwa 10 baravuga ngo iryo jambo ni iryo kwizerwa kandi rikwiye kwemerwa rwose, kuko igituma tugoka tukarwana ari uko twiringiye Imana ihoraho, ariyo mukiza w'abantu bose, ariko cyane cyane w'abizera. Ujye utegeka ibyo kandi ubyigishe. Kuki Pawulo avuze muri uyu murongo ngo ni Imana y'umukiza w'abari mu isi w'abantu bose, ariko cyane cyane w'abizera? Iri jambo ndashaka ngo tuzaryumva ubwo tuba turimo kwiga icyo cyacu kwa gatatu w'Isabato kivuga ngo Kristo gukiranirwa kwacu. Bityo rero, ariko mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 2:2, uwo niwe mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa, ahubwo ni iby'abari mu isi bose. Urabona ko aya n'amagambo akomeye cyane, amagambo adusamo ibyiringiro. Mu Baroma rero igice cya 5 umurongo wa 15-18, uyu mugabane iyo usobanutse udukiza ibintu bitatu. Nshuti yanjye mukundwa muvandimwe, wowe unteze amatwi muri uyu mwanya kandi turi kumwe muri iki cyigisho gikomeye cyane, ndifuza ko usobanukirwa n'aya magambo. Ni ukuvuga ngo iyo umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 18 w'urwandiko rw'Abaroma usobanutse, hari ibintu bitatu uyu murongo utuma dukira nk'abatejejwe kwa Kristo. Icyambere, uyu murongo iyi mirongo uko ari itatu iyo imaze gusobanuka, udukiza kugerageza kwikiza, icyo bita legalisme. Kubera yuko Satani ni umugome. Iyo yamaze kumenya ko tuvumbuye yuko muri Kristo Imana yaduhaye agakiza, ko tugomba kukizera kakaba ibyiringiro bizima by'inyoko muntu, Satani aragushobora ati nyamara hari icyo nawe wakongeraho, ako gakiza kakaba kuzuye. Tuzirikane yuko kimwe mu bikorwa by'agahembe gato kakoze, nuko agahembe gato kahindanije ubutumwa bwiza, gahindanya ukuri kw'ijoro n'ubuturo bwera, gatuma abantu bavana amaso kuri Kristo, ahubwo abantu bahanga amaso imirimo yabo n'ibikorwa byabo, bibwira ko hari ibyo bakora bakitunganya bakiboneza, Imana ikaba yabena. Bityo rero iyi mirongo itatu isobanutse, kugerageza kwikiza birashira, tukamanikira amaboko Imana, iyi jambo rigasigara ari iry'Imana kandi tugakizwa nayo gusa. Icya kabiri, iyi mirongo isobanutse dukizwa icyo bita ubuntu buhendutse, cyangwa se icyo bita cheap grace, cyangwa se icyo bita la grâce sans la croix. Ni ukuvuga ngo ni kwa kundi umuntu avuga ati none ubwo maze kubona rero, niba twararimbukiye muri Adamu, niba twarazimiriye muri Adamu, Imana ikaducungurira muri Kristo Yesu, ubwo bivuze neza yuko noneho agakiza kuzuye ndagafite. Nta mpamvu yo kwirwa ndwana intambara, nta mpamvu yo kwirwa ngoka, ahubwo Imana yarabikemuye byose, byararangiye. Kuko uko nabaho kose, imibereho nagira yose, uko naryama, uko umubiri murabyibuka neza inyigisho nk'izi zagiye zibagikwira mu itorero ry'Imana, aho baravuga ngo byose byararangiye, twibereho uko twishakiye. Oya, iyo wasobanukiwe n'iyi mirongo, icyo bita legalisme, icyo bita cheap grace, ibyo byose birashyira mu mibereho yawe. Icya gatatu, iyo usobanukiwe n'uyu mugabane, bibyara ivugurura, bibyara ihembura, bibyara imibereho inyuzwe, bibyara imibereho ifite ibyiringiro, imibereho ifite ibyishimo n'umunezero. Unezezwa nuko Imana yaguhaye impano itaro. Erega ni nacyo Pawulo yanditse mu rwandiko yandikiye Abakorinto igice cya 9:13 avuga ngo Imana ishimirwe impano itarondoreka kuduha Yesu Kristo nk'agakiza kacu. Mu yandi magambo urabona yuko ari legalisme irashira.
shipuguresi igashira, mu yandi magambo ugasigara unyuzwe. Icyo Yohana yeretswe mu Byahishwe 18 umurongo wa mbere, aho yabonye marayika wagurukaga aringanije ijuru, isi ikamurikirwa n'ubwiza bwe. Iyo ugarutse mu Bakolosayi igice cya mbere 27, Pawulo yerekana yuko ubu bwiza buzamurikira iyi si, isi ikamurikirwa n'ubwiza ngo ni Kristo muri twe, we byiringiro by'ubwiza. Ibi byiringiro by'ubwiza iyo byagarutse muri twe bituma, ni ukuvuga ngo rero gusobanukirwa n'iyi mirongo itatu bizana icyo bita ivugurura n'ihembura, bizana imibereho inesha, imibereho iri ku rugamba ariko ufite ibyiringiro by'uko Imana yose aho ikagera iri mu ruhande rwawe. Dukomeze none reka tugaruke no kuryageranya rya Adamu na Kristo. Adamu na Kristo bombi bahagarariye inyoko muntu. Ibi bishingiye ku bumwe rukomotanyo bwigishwa na Bibiliya. Bibiliya yerekana ko abantu bose, ni ukuvuga ubumwe rukomotanyo kugira ngo unongense nkaho mbisobanura neza. Iyo ugiye mu gitabo cyo Kuva, niba nibuka neza, ni mu cy'itangiro cya 25, igihe Rebeka yari atwite, ngo yagiye kumva yumva abana barimo gukirana mu nda ye, amaze kumva barimo gukirana mu nda ye, bimutera kujya kubaza Uwiteka. Agiye kubaza Uwiteka, Uwiteka atanga igisubizo ati, mu nda yawe harimo amahanga abiri, kandi ishyanga rimwe, ishyanga ry'umwana muto rizaba umutware w'ishyanga ry'umwana mukuru. Nyamara usanga neza ko icyo Bibiliya yerekanaga, Imana yarebaga mu nda ya Rebeka, ikabona Yakobo nk'uzakomokaho n'ishyanga rya Isiraheli, kandi ikabona Esawu nk'uzakomokaho n'ishyanga ry'Abahedomu. Bityo rero ukabona neza yuko ijambo ry'Imana ryerekanaga yuko Imana ntiyarebaga Esawu nk'umuntu umwe, nta nubwo yarebaga Yakobo nk'umuntu umwe, ahubwo yamurebaga nk'ishyanga rizamukomokaho. Ni nacyo cyatumye no mu itangisho cya mbere 26 turimo umuntu agira ishusho yacu ase natwe batware. Uwari umuntu umwe, Imana ivuze ngo batware, kuko Imana ireba Adamu ikareba na Eva, ntabwo barebaga nk'umuntu umwe, ahubwo yabarebaga nk'ishyanga rinini cyane ry'abazabakomokaho. Ariko icyifuzo cy'Imana n'umugambi w'Imana kwari ukugira ngo abo bazabakomokaho bazaba ari ishyanga rihesha izina ry'Imana icyubahiro. Kubw'ibyo rero muri Adamu icyo dukureyo n'iki? Dukureyo ubugingo bwakoze icyaha, dukureyo ubugingo buciriweho iteka, dukureyo ubugingo bwakatiwe urupfu. Ariko muri Adamu turabo gupfa. Urwandiko rwa mbere rw'Abikorino 15:22, nk'uko bose bokojwe gupfa na Adamu, niko bose bazahindurwa bazima na Kristo. Haleluya. Mu yandi magambo, amateka y'inyoko muntu abarizwa mu matsinda abiri gusa. Dushatse twanavuga yuko ubundi igitabo cy'ubugingo n'igitabo cy'urupfu, twavuga ko igitabo cy'urupfu ni Adamu, none igitabo cy'ubugingo ni Kristo. Kuko muri Adamu niho ducirwaho iteka, niho twazimiriye, niho twakatiwe urupfu. Ariko noneho muri Kristo Yesu niho twakatiwe iteka ryo kubona ubugingo buhoraho. Ni nayo mpamvu buriya Mwuka Wera iyaje muri Yohana 13:8 atwemeza uwo mwuka naza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha. Abemeza iby'icyaha kuki? Ngo kuko batanyizeye. Kuko batanyizeye kubera iki? Ntabwo abantu benshi batinze kwemerera amateka. Umuntu usanga iteka ryose arwana n'ibikorwa by'ibyaha bigaragara ku mibereho ye. Ni umusambanyi akarwana intambara kugira ngo akire ubusambanyi, ni umujura akarwana mu gukira ubujura. Ndetse rimwe na rimwe abantu bafata ikarine bakagenda bandikamo ngo uyu munsi natsinze kurarikira, uyu munsi natsinze kwibana, uyu munsi natsinze ibintu. Ibyo si ikibazo. Ikibazo izo mbuto igiti zeraho kiracyahari. Nubwo wakwinyeganyeza ayo matunda yose agasa nk'ahavuyeho, ariko ntago bivuze neza yuko wowe ubwawe nk'igiti cyera hizo mbuto kiracyahari. Ariko iki Imana ikora rero, Imana mu kuducungura rero ntabwo yadusondetse, yagiye ku ntimatima y'ikibazo cyacu, ikirandura n'imizi yacu. Iyo cyatumye Imana noneho ntabwo Imana yatransformye amateka yacu, ahubwo Imana amateka yacu ya mbere muri Adamu yarayasenye completely, irayarandura, irangije iduha amateka mashya muri Adamu. Icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Bityo rero muri Kristo rero mu kwigira umuntu kwe, Imana yafashe ubumana bwe, ibwunga n'ubumuntu bwacu rukomatanyo bukeneye gucungurwa, maze Kristo ahinduka Adamu wa nyuma. Ibi byabereye hehe? Ni hehe Imana yiyungiye n'inyoko muntu kugeza ubwo ubumana n'ubumuntu byahoberanye? Nta handi byakore ni mu nda ya Mariya. Nicyo gituma ijambo marayika abwiye Mariya ati, nicyo gituma imbaraga z'ishobora ryose zizakuzaho, nicyo gituma umwana uzavuka azitwa uwera w'Isumba byose. Mu nda ya Mariya niyo Imana yunze ubumana n'ubumuntu, maze mu mibereho ye yose 33 akora umurimo wa Data wa twese, nta kanya na gato abayeho atiyishingiza ku Mana. Tuzayibona yigisha imibereho yacu
kumvira no gushyira ry'Imana icyubahiro. Bityo rero muri Kristo Yesu dufite ubugingo buhoraho. Ubu bugingo buhoraho ni impano itaranduruka Imana yaduhaye. Umugiriki witwa Andres Nigren yaravuze ngo ubu muntu bwa Kristo si ubw'umuntu umwe, muri we inyoko muntu yose niho yari iriyungiwe. Bityo igihe yumviraga kandi agapfira ku musaraba, si umuntu umwe wumviye kandi ngo apfe mu mwanya wacu, bose barumviye kandi bapfira muri umwe. Urupfu no kumvira kwa Kristo ni ukumvira n'urupfu rukomatanyo. Bityo rero mu rwa kabiri rw'Abikorino 5:14 urukundo rwa Kristo ruraduhata, kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babe ku bwabo bapfiriye akanabazukira. Urwandiko rwa mbere rw'Abikorino 3:30 akavuga ngo yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana. Yesu yaduhindukiye gukiranuka, Yesu yaduhindukiye kwezwa, Yesu yaduhindukiye gucungurwa. Ibi bishingiye nta handi bishingiye ku kuba muri Kristo Imana yariyunze n'abari mu isi bose. Kubw'ibyo rero Abaroma 5:15-18 hatubwira ko Adamu yazanye igicumuro cyangwa yazanye icyaha. Bityo icyo cyaha kizana urupfu, kandi urupfu ruzana gucirwaho iteka, kandi rumaze kuzana gucirwaho iteka ruzana kutumvira. Rumaze kuzana kutumvira bituma tuba abanyabyaha. Tumaze guhinduka abanyabyaha kandi byageze ku bantu bose nta n'umwe usigaye. Ariko noneho Kristo we yazanye impano y'ubuntu, Kristo yazanye ubugingo, Kristo yazanye gutsindishirizwa, Kristo yazanye kumvira, kandi Kristo yatumye duhinduka abakiranutsi, kandi ibingibi nabyo bigera ku bantu bose. Tugendane noneho bese bigenda bitera ni nako, kandi muri ubwo buryo cyangwa se dans la même façon, in the same way, muri ubwo buryo nk'uko ibindi byagenze niko n'ibindi byagenze. Bivuze iki rero? Kuko bimeze bityo, nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose, kuko bose bakoze ibyaha. Wumvira ijambo, ntabwo ari uko bose bakoze ibyaha nka Adamu, ahubwo bose bakoze ibyaha nka Adamu, ahubwo bose bakoze ibyaha nyine kandi bikora muri Adamu. Abaroma 5:12 umuntu umwe ari we Adamu yakoze icyaha. Amaze gukora icyaha, inyoko muntu yose iteraniye kuri we, abantu bose bahinduka abanyabyaha kandi urupfu rubageraho. Kristo nawe rero ngo niko n'ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo byarushijeho gusaga kuri benshi. Impano yatanzwe bw'icumuro byinshi ni ugutsindishizwa. Kristo nawe aje yazanye gukiranuka, azana gutsindishizwa, kandi ibingibi ntiyabyikoreye gusa, ahubwo byageze ku bantu bose. Reka tugende noneho turebe ihuriro ry'ibi bintu byombi. Ibyo Adamu yakoze byageze ku nyoko muntu yose nta n'umwe uvuyemo, kandi Abaroma 5:18-19 niko hatubwiye. Ndetse n'urwandiko rwa mbere rw'Abikorino 15:21-22 niko hatubwiye. Bityo rero icyo Kristo nawe yakoze byose nawe byageze ku muntu, kandi nta n'umwe uvuyemo. Abaroma 5:18-19 niko haduhamirije. Ndetse n'urwandiko rwa mbere rw'Abikorino 15 kugeza 21-22 niko hatubwiye. Urabona ko ni ihuriro. Ibyo Adamu yakoze yageze ku nyoko muntu nta vangura, n'ibyo Kristo yakoze yageze ku nyoko muntu yose nta vangura. Ijambo ry'Imana ntabwo ari amagambo y'umwana w'umuntu. Ikindi noneho muri ubwo buryo rero ibyatubayeho muri Adamu tumenya neza nka tubimenya iyo tuvutse. Mbese murahumvishe? Ni ukuvuga ngo ibyatubayeho muri Adamu, umuntu ataravuka ntabwo yamenya uburyo ari umunyabyaha. Ndetse n'ijambo ry'Imana muri Zaburi, amasomo tuzasoma cyane muri Zaburi, aho Dawidi avuze ngo abantu batandukanywa n'Imana uhereye mu kuvuka kwabo, uhereye uwo munsi barabeshya bakiyubagiza. Bivuze ngo umuntu amenya amateka afite muri Adamu y'uburyo ari umunyabyaha iyo avutse. Zaburi 58:4 harabivuga neza. Ariko nanone ikintu ukeneye kumenya, ibyatubayeho muri Kristo bitugirira akamaro iyo tuvutse ubwa kabiri. Ni ukuvuga tubyawe n'umwuka wera. Muhumve neza, nk'uko ibyatubayeho muri Adamu tubimenya tuvutse, ni nako ibyatubayeho muri Kristo Yesu tubimenya tumaze kubyarwa ubwa kabiri tubyawe na mwuka wera. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko ijambo ry'Imana mu Befeso ritubwira neza yuko twebwe twari abapfu, twari impezamacyo, twaraba kugira umujinya nk'abandi bose, ngo ariko Imana yaratuzuye. Ikintu cya mbere mwuka wera akorera umunyabyaha iyo amugezeho amubyara ubwa kabiri, amusobanurira iby'inama y'agakiza. Iyi nama y'agakiza iyo amaze kuyumva akayisobanukirwa imugirira akamaro, akaryoherwa n'ibyiza byo gucungurwa n'Imana, nibwo asobanukirwa n'amateka Imana yamuboneye.
nicyo umwuka wera atubwira ngo naza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha, abemeza amateka afite muri Adamu, abemeze n'ibyo gukiranuka, abemeza amateka bafite muri Yesu Kristo, abemeze n'ibyo mateka. Ibyo amateka ni urubanza Satani yakatiwe. Mu yandi magambo, iyo umwuka werageze ku muntu akamwemeza by'aya mateka, choice ni nacyo ijambo ry'Imana tubwira mu Guteka kwa kabiri ngo uyu munsi ntanze ijuru n'isi w'abahamya ko ngushyize imbere inzira ebyiri, iy'urupfu n'iy'ubugingo. Iy'urupfu ni ukugumana ya mateka dufite muri Adamu, iy'ubugingo ni ukwemera kwakira impano idasanzwe Imana yaduhaye muri Kristo Yesu. Reka dukomeze tugana ku musozo. Ibyatubayeho muri Adamu ntabwo tubihitamo, wabishaka utabishaka niko bigenda. Uvuka uri umunyabyaha, uvuka uri kurimbuka, uvuka uciriweho iteka. Ni nayo mpamvu nakubwiye ngo muri Sivani yanditse aravango, ntabwo muri Adamu ntabwo umunyabyaha azarimburwa nuko n'ibikorwa by'ibyaha yakoze, ahubwo umunyabyaha azarimburwa nuko yahawe impano y'ubuntu imutera guhinduka nk'uko Imana ibishaka. Uyu muntu yarangiza iyi mpano akagenda ate akayanga. Ikindi, ibyatubayeho muri Kristo tubihitamo, niho bitandukanye n'ibyatubayeho muri Adamu. Nicyo cyitwa kwizera. Ni ukuvuga ngo umwuka wera arahaza agasanga buri muntu wese, agakomanga ku rugi rw'umutima wa buri muntu wese, akawusobanurira iby'amateka afite muri Adamu, akawusobanurira uburyo Imana yiyunze no muri Kristo Yesu. Warangiza ahubwo ugakingura umutima wawe ukizera icyo Imana yagukoreye. Muri Yohana 3:16 baravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ijambo ry'Imana rikatubwira ku murongo wa 17 wa Yohana 3, hakatubwira impamvu ituma abantu bazarimbuka. Bese niki ijambo ry'Imana rivuga? Haravuga ngo umurongo wa 17 amaze kuvuga iyo jambo yaravuze ngo kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gukira bari mu isi w'iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo bari mu isi bakizwe nawe. Umurongo wa 18 umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. 19 uko gucirwaho iteka nuko umucyo waje abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo, babitewe nuko ibyo bakora ari bibi. Ingorane hari niki? Abantu bazarimbuzwa nuko umucyo watanzwe, bazarimbuzwa nuko umucyo watanzwe wo kubakora mu mwijima, bakagundira umwijima uko bakunda umucyo. Umurongo wa 36 hakavuga ngo uwizera uwo mwana ababonye ubugingo buhoraho, ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo, ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we. Kuko twamaze kubona neza ko muri Adamu turi munsi y'ububata bw'icyaha, turi mu munsi y'imbaraga z'ikibi, turi munsi yo gucirwaho iteka. Bivuze ngo Imana icyo yakoze nuko twavanwe muri ubwo bubata bw'icyaha dushyirwa ahantu heza ho guhabwa ubugingo buhoraho. Nahanjye nawe kugira ngo twizere icyo Imana yadukoreye. Muri Kristo rero Imana yaduhaye amateka mashya. Muri we twongeye kubaho twemewe na Data wa twese. Bityo rero mbere yuko Adamu akora icyaha, muri we twari dufite ubugingo budapfa bufite ikigombero, icyo bita vie immortelle conditionnelle. Ariko muri Kristo Yesu Imana nyuma yo gucungurwa, Imana ntiyadushubije ubugingo budapfa bufite ikigombero, ahubwo yaduhaye ubugingo vie immortelle inconditionnelle. Bivuze ngo ubugingo bwa Kristo ni ubugingo bw'umwimerere, ni ubugingo budapfa, ni ubugingo bw'iteka ryose. Ikindi kandi Abaroma 5:10 bango havuga ko twamaze kungwa n'Imana, ivuga ko twamaze kubona impongano. Iyi mpongano yo twamaze kubona niyo twishingikirizaho. Mbere y'icyaha twari ku mwanya wa gatatu uvuye ku Mana, kuko Imana niyo yari nyambere, abamarika bagakurikiraho ndetse n'umuntu akaza. Abayobora cy'aka mu 7 hakatubwira neza ko mu gucungurwa ntabwo Imana yadushubize ku mwanya wa gatatu, ahubwo yadushyize ku mwanya wa mbere, kuko Imana tubwira neza ko turi umwe na Kristo. Nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe yahuje ibyo nabo, kandi ngo nicyo gituma adakorwa n'isoni soko twita bene se. Ijambo ry'Imana rero rivuzwe muri uyu mugoroba, ndasaba Imana Data wa twese kugira ngo uku kuri nk'uko twamaze kubona uku kuri kugusobanukirwa, kukumva no kukumenya, niho hashingiye ibyiringiro byanjye n'ibyawe, niho hashingiye amahirwe yo kuba umuntu anyuzwe n'icyo Yesu yakorewe ubugingo bwanjye n'ubwawe, niho hashingiye gutsinda ububata bwatubase, niho hatuma umuntu arushaho kugira ibyiringiro bizima, agategereza Kristo, afite ibyiringiro bizima by'uko Kristo yagaruka yamujyana. Kwirwanirira biyashira tugasigara duteze amakiro ku Mana. Ndasaba Imana Data wa twese uw'imiryango yo mu isi no mu ijuru yitirirwa ngo muri uyu mugoroba Imana idusobanurire amateka yacu, uburyo twahindanye muri Adamu, ariko kandi nge namwe
dufatanye gushimira Imana ko muri Kristo Imana amaze kwiyunga natwe ikaduha ubugingo buhoraho. Reka muri uyu mugoroba nge namwe tunyurwe n'iki Imana yadukoreye, kandi uko ijwi rya Mwuka Wera rikomanga umutima wa buri muntu wese. Ijambo ry'Imana riravuga ngo haracyariho uburuhukiro bw'icyo abana b'Imana, ngo niyo ituma ijambo ry'Imana ryongera kuvuga umunsi ngo uyu munsi numva ijwi ryayo ntiwinangire umutima. Reka he kubaho kwinangira umutima, ahubwo dukingura imitima yacu Mwuka Wera yinjiremo, kandi Mwuka Wera namara kwinjira muri twebwe arasohoza iby'ijambo, arasohoza ibyo yakoze ku musaraba, bihinduka imibereho yanjye n'iyawe. Dusigare imibereho dufite ari imibereho ihesha izina ry'Imana icyubahiro. Twabonye neza yuko gusobanukirwa n'ubu butumwa bwiza ariho haturuka ihembura, ariho haturuka ivugurura, ariho haturuka imibereho mishya, imbere y'ibyiringiro, imbere ifite icyerekezo. Ndasaba Imana Data twese rero iyo yashimye ko muri uyu mwanya tuganira kuri iri jambo, ngo iri jambo Mwuka Wera rivomerere, iri jambo Mwuka Wera risobanure, kugira ngo uwaryumvishe wese rimugirire akamaro mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru rya Mana yacu, reka tugushimire mu buryo butangaje yuko washimye ko amateraniro nk'aya abaho muri ubu buryo. Ufite umugambi udasanzwe ku nyoko muntu. Tuyifuza ko hari umuntu umwe wazimira atabashe kongera kunyurwa n'agaciro gakomeye cyane wamuhaye. Ubwo twibukije yuko muri Adamu turabo kurimbuka, ariko ko abari bamaze gusandazwa n'icyaha, abari bamaze gucirwaho iteka, abari badafite ibyiringiro, abari badafite ejo hazaza hamurika, wongeye gutanga umucyo, utanga urumuri. None urwo rumuri n'uyu mugoroba wongeye gutuma abana bawe aho duteraniye hirya no hino ku isi, wemeye ko twongera kumva iyi mpumuro nziza, ubu buryohe bw'ubutumwa bwiza. Reka tukwinginga Data wa twese, wowe ubwawe wigishije uku kuri gusobanurira uyu mwana wawe wese waguteze amatwi, kandi kumugirira umumaro, agusobanukirwe. Iyi mibereho yaturanze, iyi mibereho irwanya Imana, isezererwe n'imbaraga Mwuka Wera. Duhinduka abahungu n'abakobwa, abagabo n'abagore bafite icyerekezo, kandi bayobora Mwuka Wera kugeza ku munsi wo gucungurwa kwacu kw'iteka ryose, mu izina rya Yesu. Amen.